Nawe ndavuga ngo yaba twari dufite twari twateguye ka polisi yacu bakaza akavuga ngo muhagarare hari nibiti umuntu uja gutarama aragura igitaramo buri munzu uja gutarama aragura igitaramo n'inkoni ijana turabanza tumuzinzure Pierre inkoni ijana mworeba kuko aba umuntu wokwemera agakubita umugongo ugashishuka mu ngoni ijana akaza mu gitaramo tiyoja kuri WhatsApp tiyorangara tiyo abazi cyo neza arimo
ngu ya karezo handu karinka ngaiba nkuga kuitapa handi wa paka handi wa roku sebganyuma Musabuga ari yasotse azaguma gusoka acuranze aka dusome muzakozwe n'intumwa dusome muzakozwe n'intumwa nibice 10 mundo zo gusoma ikinyarwanda neza twihuse metra rahari bice 10 murongo wa mbere zakozwe n'intumwa bice 10 murongo wa mbere ku rupapuro rw'ijana na 29 muri ibi bibiri yamfite hariho umuntu w'i Kaisariya witwaga Corneliyo umutware utwara umutwe w'abasirikare wo mu ngabo zitwa Italiana kabiri yari umuntu w'umunyadini cyo ni cya mbere wubahana imana n'abo mu rugo rwe bose kabiri cya gatatu wagiriraga abantu ubuntu bwinshi icyakane agasenga imana ubudasiba gatatu abona ku mugaragaro mwiyerekwa marayika w'imana yinjiye iwe ko mu isaha ya 9 y'umunsi aramuhamagara ati Corneliyo aramutumbira aramutinya aramubaza ati niki mwa aramusubiza ati usenga kwawe n'ubuntu bwawe byazamukiye kuba urwibutso imbere y'Imana rwazamutse kuba urwibutso imbere y'Imana usenga kwawe arusubira haruguru reka nsubira haruguru aramusubiza ati muvuge ngo haleluya aramusubiza ati gusenga kwawe ndiyo n'ubuntu bwawe yego zazamukiye kuba urwibutsa imbere y'Imana amen amen mwakira ijambo ry'Imana yeme twishimiye kuba turi hano bavandimwe baduteguriye igiterane cyiza wari umunsi wa konje ariko muzi ukuri mwakoze kugira ngo muboneke muze turamye duhimbaza yesu ashimwe hari ijambo mutima wanje shaka kuganira namwe mwanya muto kabisa kugira ngo tuze gupasanya harabandi bavuga butumwa harabandi baririmbyi
tugeze sata tunusha tugeze saini satan ndidukodesheje butakano bwacu ariko muri gahunda turashagira ngo ibyapanzwe bigerweho ibindi tuze kuveta ariko nta gahunda yishiyindi ariko ni abaye impinduka muzihanganire ari jambo pastor Sunzu yigeze kuvuga ngo wari ikindi yabonye mu kabari ngo ndasahi hari ngo ndasahi bamu ndasahi bamu kabari imana itse kuriya ntayiha ariko twebwe turayigira kubwa impamvu simbi ariko kandi ndikwiye kuba imbata ya umwanya wacu kuko iyo tufite tugomba kuzaza umusaruro bavandimwe ngirira urubyiruko rungana gutya ikintu cy'ubwoba kigishika hari ijambo Filipo yabajije inkone aramubaza ngo se ibyo usoma urabyumva yakoze igitangaza ibyo usoma urabyumva ngira ubwoba bwinshi kandi nkagira agahinda kuko ibitubamo nima ariko ni kubera sisiteme twavukiyemo twisanzemo tubabyumva mu bantu bakunda indirimbo za Mbonyi na nyirazo Mbonyi kuko izanzumva cyane Mbonyi ndamukunda rwose n'ibimbano by'umwuka Imana muhaye hari indirimbo ivuga ngo Oh naraye kumarembo y'ishuru Bwana sifiwe musabwa arahari cyangwa oya crema ni crema wa mu engu papa Frank kuraki kuribuka ico gitero naraye kumarembo y'ishuru Iyo yo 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 Yes. Oh! Izo bindura usahanuri. Wa mana isesa. Utwikishe ma. Naraye kumarembo y'ishuru. Naraye Naraye kumarembo y'ishuru Sifite isoni zo kwinjira yamabariye ibyahise kumbe nasanze ko byahuye ni Yesu ko naraye ku rurembo Niseguye Kristo amateka yadahindukira ku marembo y'ijuru naraye ku marembo y'ijuru naraye ku marembo y'ijuru bwira mugenzi wawe ngo uri ku marembo y'ijuru Amateka yanja hindukira kumarembo y'ijuru naraye kumarembo y'ijuru babwire bavandimwe babwire bana bato mufite imyaka migufi mito ikiri mike urubyiruko rwiza n'abandi bagabo baraha babwire aha ni ku marembo y'ijuru
akuzi uzi kwirirwa mu kirombe kinoro ku mwobo w'inoro abana bakarwara bwaki abana bakabura ico barya ku marembo y'ijuru aha ni ku marembo y'ijuru semene haleluya iyo mbireba ndanditegereza ngakubita amaso nkareba kavuga ngo ariko mwabantu umuntu yogira umwaka benaho healing ikagira igitaramo hariya ni ku marembo y'ijuru agatatu kaba hano ni ku marembo y'ijuru kaba mu giporoso ni mu marembo y'ijuru arakandi kaba mu gakinjiro muri ADPR ni ku marembo y'ijuru nibature ni ku marembo y'ijuru aha mu utekereza ibitaramo amave ni ku marembo y'ijuru ubu kugeza uyu munsi tukigira abantu baza kwiba amatelefone ku marembo y'ijuru baza kwiba amatelefone abantu wa muntu izo usoma urabyumva iki gisirimba abantu baracumva ibyo tubamo naraye ku marembo y'ijuru haleluya aha ni ku marembo y'ijuru undi ndirimbo ya larme ivuga ngo nubuhe bwoko bufite imana yabwo ibuba hafi nk'Uwiteka imana yacu yahoze biriho kandi izahoraho nicyo gituma tuzaririmba iteka ishimwe ryinshi ryuzuye mu mitima ubuhe bwoko bugira imana tuzi ntabwo tuvuga amakuru tutazi ufite amakuru yuzuye nabonye imana fite amakuru yuzuye numvisha imana fite amakuru yuzuye namwe mwese mufite ubuhamya ntabwo ari amakuru y'impimbano twasomye mu binyamakuru twabonye imana twabonye muri twe dema la fotre meza la formula semeni haleluya dufite umukecuru umwe uba hari I Kanombe kera bakiba muri Kongo ahantu babaye ubuzutse bwajemo bugaraje nzanganira n'umwuzukuru we arambwira ni ka kabazo avukana na basogokuru n'umuherezi mwa basogokuru bagira ubuzuke bwinshi ngo amare tiyarahari igihe abandi bari mu masengesho ahantu bagaza bita mu rubunga mu cumba cy'amasengesho ngo amare bamubwira ibyabaye ko mwuka yara imana arababwiye ngo ngiye kubereka akantu ngiye kubereka agashe bamabona televiziyo nk'izi ekra mutuma mu rubunga bamabona ekra ya misa bamabona abasaza bafite udukoni babe bagenda gutya abamarayika imana arababwira ngo ngiye kubereka abamarayika bafite udukoni umurongo abamarayika abagabo bagufi bambaye utugofero bafite inkoni b'imyeyo babe bagenda gutya ekra mu rubunga ruguru twari tutaramenya nakura iyi muriro mashanyarazi tawe muri abo bantu bari baraho nta muntu wari uzi iyikura bagaza batekesha inkwi gusa tibara bari bazi umuriro urubunga rwose icyo inzu y'amasengesho iraka umuriro ngo barangize babona ekra n'abasaza abagabo b'abasaza bambaye utugofero imana ari yababwiye ngo ngiye kubereka abamarayika bagenda gutya bagenda bazenguruka urubunga rwose bahera ku muryango bagaruka kuko bohera hariya bakagenda gutya bakongera bagashika kuri uyu muryango imana irabwira ngo murabibonye abana b'amarayika ngo buke babwira uwo mukecuru ni mukaka abari I Kanombe nawe yamagenda aravuga ngo ma simva hano naje ugomba kunyereka waje nawe ngo ubone papa ubone imana wani mana naje nyereka nubuhe bwoko bufite imana yabwo ibuba hafi nk'Uwiteka imana yacu yahoze wiriho kandi izahoraho nicyo gituma tuzaririmba iteka ishimwe ryinshi ryuzuye mu mitima
n'abantu gira mugenzi wa ngo dufite imana uko ni ukuri ku Israheli dufite imana ntabwo ndinda kera ko numva sije yahindutse zoyibwire kubera umwanya wacu ko ndabona nkwiye kubabwira ko nkicara dufite umuvuga gutumwa wacu Pasteur Michel turamukunda cyane mukomere imana mashi kandi imana aradufashije na waradukunda hari umugabo w'umunyakenya igeze kudusanga mu kanogo ka keriri yepfo tukiba mu kanogo ka mbere muri alarmiri yepfo kanogo ke kuri station atubwira abantu ukwiye kugira ishuti ng'umuntu wa mbere n'umuntu kurusha ubwenge ng'umuntu wa mbere kwe ngo uwa kabiri n'umuntu munganya ubwenge uwa gatatu n'umuntu ushaka kukwigiraho Timoteo wawe ariko ng'umuntu kuruta wabona arimo amata yo kumukama uzu umwegera muri gati numara umukama uyu mugabo namubonye mu butunzi bukomeye kandi mwarubyiruko rwiza mwitonde mwiki reka vuga ko kantu ndangize n'ubuhe bwoko mbeze mu hubiri kugira ngo dukomeze ariko turiyano gutarama tugeze amasanga aragenda ati mana twereka natwe televiziyo natwe twereka ibyabaye nijoro ntibari bazi na televiziyo twereka ibyabaye nijoro Imana irabwira ngo bagira gitara muri iyo nzu y'amasengesho bagira gitara isanzwe itaritara apaniri rya peteroli ry'udukoroboye rya peteroli Imana irabwira ngo nimuzimye nimukande urutambi muzimye barazimije bamabona inzu yose urubunga rwose ko rwaka ngo barangize yamayaka babasaza bamabasa n'udukoni moja mbiri bahera urubunga rwose bararazunguruka abasaza n'abakecyo bose bari bareba gutya ngo barangize Imana irababwira ngo ntimubonye turabonye no na makuru musomye muri bibiliya oyaya turibone n'amaso yacu ngo arangize umuriro wa televiziyo girazima mucane gakoroboye ikanya n'ubuhe bwoko dufite amakuru haleluya dufite amakuru mw'abantu mwe uyu mukuru wa metre dutuye tubabwira ibyo muri bibiliya bimwe birimo mukuru wa metre iriya bakibiriya mudaherana araguruka cyamwitirisha hejuru banezerewe mukuru wa mahigwe yabaga muri alarme mwene wabona abana ise papa we yare baranezerewe gutya araguruka yamaguruka yamagenda mu ivunzi mu ishamba arinjira inda ngo yishi ngo ashike umunezero urashira aravuga ngo yemwe nimusubire muririmbe Muje muone Yesu numwema Muje muone Yesu numwema Muje muone Baba yumwema Muje muone Baba yumwema Hallelujah Wabasubira kuririmba gato araguruka yamasesera mu mishugi mu mahwa araguruka arongera basanga aho bari amakuru menshi tuvuge ngo haleluya amakuru menshi dufite mw'abantu iyo tuvuga izo tubamo turabyumva babwire aha ni ku marembo y'ijuru nanjye mfite byinshi Egide arabifite Isiri arabifite Desire arabifite Aru nawe nanje n'undi wese amakuru arenze rimwe kabiri dufite imana n'ubuhe bwoko ariko mbabwire
Iyi mana igiye gukorana n'abantu iyo batamenye neza imikorere y'Imana za bintu byose byabitangaza nabimyemenyesha izi bifata ikabishira muri puberti biza bijya muri repondere uruziruko rwacu rwiza babwira ijambo mwite cyane aya makuru nayimbamo ngira ijambo wanuzi bwanu we burutayane ni mwite cyane ubuzima bw'umuntu bugira ibice bibiri ubuzima bw'umuntu bugira ibice bibiri dufite amakuru dukwiye kwitonda cyane muri iyi minsi nawe ndavuga ngo yaba twari dufite twari twateguye nka polisi yacu bakaza akavuga ngo muhagarare hari n'ibiti umuntu uje gutarama aragura igitaramo buri munzu uje gutarama aragura igitaramo n'inkoni ijana turabanza tumuzinzure Pierre inkoni ijana mworeba kuko aba umuntu wokwemera agakubita umugongo ugashishuka mu nkoni ijana akaza mu gitaramo tiyoja kuri WhatsApp tiyorangara tiyo abazi cyo neza arimo ubuzima bw'umuntu bugira ibice bibiri iyi minsi muza mubona ibihe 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 bizashika abami bahinduke abantu benshi bazibagirwa rya jambo ifatiro zizi ndanezerewe ka babwira ko kantu semeni haleluya bugira ibice umunsi izi avamidi izi tuzanira kukutubaho ikaguha ubukwe ikaguha amashuri ikaguha ubwenge ikaguha kubaho ikaguha kurya ikaguha kwambara ikaguha ubwenge ubwenge niki nimurebe nimurebe uko ubwenge nibwo bwatumye nambara gutya ubwenge nibwo byatumye to kwitiranya umugore wanje ngo mwitiranye n'uwarufu uwanje nyanduhura warufa ni Christine baratandukanye eh yandura nyari bugwa baratandukana bwenge nibwo butuma aha turi niho imana yaremye ijuru n'isi yatugemuriye izibizana mu gihe igihe nicyo kiza giheka iby'imana yatugemuriye igihe kiza giheka iby'imana yaduhaye ni igihe kiza kibizana avamid kiza kizana apremid kiba kishe gutwara icyo raporo y'uwo munsi ibyo wakoze haleluya babwire igihe kiza kiza kikuzaniye umugisha avamidi kigabuyamwe ibice bibiri n'amakarita abiri ikarito ya mbere igice cya mbere kiza kiza kikuzaniye umugisha nimba uriho turiho ku bwawe uriho ku bw'imana nimba wambaye wambaye ndi wambaye kubera ko ufite ibintu byinshi acha majivuno ewe mwanadamu auna lolote la kujivuni kama ni nyumba yako ulipewa na Mungu ulipewa na Mungu kama ni visa yako ulipewa na Mungu ulipewa na Mungu kama ni ngombe yako ulipewa na Mungu ulipewa na Mungu kama ni diploma yako ulipewa na Mungu kama ni sura yako ulipewa na Mungu ulipewa kama ni ichi yako ulipewa na Mungu ulipewa na itufite imana izigushira kugisha ikakikuzanira hanyuma icyo ni gice cya mbere igice cya kabiri kiza kije gutwara ibyo wakoze ku munsi ubwengerera aho buri bavandimwe bana bacu soza gahunda zanjye imana yaguhaye turusiko yaguhaye imana yambaye umugore imana yambaye abana imana yambaye itorero mwicayemo imana yambaye abakristo shumze imana yambaye kurya imana yambaye jire imana aramuhaye arufu imana aramuhaye icyo gihe izi kiguha hanyuma muri ishambure yindi iki gihe iyi karito iziza gutwara ibyo wakoze hari abantu baza barara inyuma y'abana bacuragura biza bizamuka ngo koroneri ngo byarazamutse ngo bishike imbere y'Imana biba monima Imana areba gucikabona amasengesho uyu ni nde wahudumiye ni koroneri uyu ni nde watanze ituro ni koroneri
Uyu ninde wagira ngo yagiriraga abantu benshi. Ubuntu. Bizamuka buri munsi akazamuka ikarito yuzuye. Abamarayika bafungura gute bagasanga yagize ubuntu, bagasanga agira amasengesho ya buri saa kenda z'amanywa. Uyu ninde mwishuru hamaba monima. Imana agira ukabona amasengesho ya koroneli yahindukira ibumoso ikabona ubuntu. Yareba iburyo ikabona amasengesho. Yareba ibumoso ikabona ubuntu. Yareba iburyo ikabona amasengesho. Raporo yawe ku munsi hazagenda iyihe? Naho ndangirije. Raporo yawe ku munsi malayika azatwara iki? Kuko malayika wa mbere azaza kugemuriye nimburiho, nimburya, nimba wambara, nimba uko umeze wabihawe ikarito y'Imana izizi igitunga izigemura. Akira papa. Kigabo we. Uyu ni deshi agira kampani. Muyoboke. Kigabo agira kampani. Agira ubuki bwose muzo abantu bakunda kurya ubuki. Uzoreka iswari muzo murya ubuki. Uyu ni deshi. Imana ikamuha kigabo. Karito ya mbere. Gice cya kabiri. Mwijuru baraza. Marayika yaguhaye kiga. Igiye kuzamukana iki? Naho iyo mwijuru bigiye kuzamuka hazazamuka iki? Hazazamuka intege nke? Hazazamuka urwenya. Marayika fikarito izamutse imbere y'Imana. Marayika funze hazazamuka iki? Hazashika marayika ka nimufungure ikarito ya akamvuge mwira wanje wa Desire. Fungura ikarito ya Desire ukareba gutya bagasanga akanyari karakubita abadayimoni kubita agira igiti abandi bafungura gutya hari uwigeza gutanga amaturo atanga ubusa mu ijuru ikarito bafunguye kandi ikarito izigendaho izina ryawe fungura ngo koroneri yo mu ijuru bafunguye ikarito ye yiwe basanga habamo ubuntu bwinshi ngo n'amasengesho butacyo nimwakira amasengesho nimwakira ibigiye kuzamuka imbere y'Imana. Haleluya. Nimwakire mureke kurangara buri munsi hazazamuka ikarito. Iyo karito hazazamuka iki? Waza mugenza ngo hazazamuka iki? Ye mutanga maturo dore hazazamuka iki? Abantu bangana gutya botanga harimo zibiri ibihumbi kimwe na magana atanu nka zitanu n'igihumbi abantu bangana gutya uko yigana ikarita igiye kuzamuka mu ijuru. Imana ibafashe ntiyazamuka ubusa imbere y'Imana. Bwira mugenzi ngo ntiyazamuka ubusa. Aha ni ku marembo y'ijuru ntiyazamuka ubusa. Imana ibagire neza. Amen. Hallelujah, hallelujah. Na undifite uvugira kumana. Na undifite uvugira kumana. Na undifite uvugira kumana. Turirimbane ngo nawe undifite. Nawe undifite uvugira kumana. Nawe undifite. Nawe undifite uvugira kumana. Nawe undifite. Nawe undifite uvugira naunifite naundefe uvugira ni wowe humurene wowe humure imitima jimi ikwizera ikwize ni wowe ni wowe ni wowe humure imitima yo ikwize ni wowe bwihishondi wowe bwihi nurutare nurutare nubateho ni wowe bwihishondi
wowe bwihi nurutare nurutare nubate ni wowe bwihi shandi wowe bwihi nurutare Ebeneza Ebeneza mana wa mana wa tusahuye Ebeneza Ebeneza mana wa mana wa tusahuye Ebeneza Ebeneza ya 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 tusahuye Murakoze Imana ibaho umugisha gisubizo Imana ibaho umugisha Nubwo ijoro ryatinda guca hirya no hino ukabura inzira Nubwo ijoro ryatinda guca hirya no hino ukabura inzira Nugishoro urya tinda guca Hirya no hino kaburi nzira Nugishoro urya tinda guca we Hirya no hino kaburi nzira
Nubwijoro Nubwijoro ryatinda guca Hirya no hino Hirya no hino ukaburizira Nubwijoro Nubwijoro ryatinda guca Hirya no hino yo Hirya no hino ukaburizira Bagezi Nubwijoro Nubwijoro ryatinda guca Hirya no hino Hirya no hino ukaburizira Ari nubwijoro joro ryatinda guca Hirya no hino Hirya no hino ukaburizira Nubwijoro joro ryatinda guca Hirya no hino ukaburizira Nubwijoro ryatinda guca Hirya no hino ukaburizira Nubwijoro ryatinda guca Hirya no hino ukaburinzira Nubwijoro ryatinda guca Hirya no hino ukaburinzira Nubwijoro ryatinda guca Hirya no hino Nubwijoro ryatinda guca Hirya no hino ukaburizira Muhumure mukomere mushikame Igitondo kizarasa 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 Dufite Imana muhumure Mukomere mushikame Igitondo kizarasa Muhumure Mukomere mushikame Igitondo kizarasa Niwe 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 ushobora byose niwe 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 ushobora byose niwe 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 ushobora byose niwe niwe Bagezi niwe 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 ushobora byose ai niwe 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 ushobora byose ai niwe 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 ushobora byose arashoboye niwe niwe Niwe, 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 niwe,
niwe, niwe, niwe, niwe, niwe, niwe, niwe, niwe, niwe,